ntabwo naniwe sport ni ibintu byanjye bya buri munsi nkunda gukora sport ndabikunda cyane by'umwihariko ku bamama batabonetse muri iki gikorwa ndabashishikariza ko ari igikorwa cyiza ni igikorwa cyiza ni igikorwa ukora ukumva ruhutse ni igikorwa ukora ukumva umubiri umeze neza ukumva nyine uratuje n'umwana gakena ukumva ni ibintu bishimishije cyane yeye nazanye n'umutware wanjye yamerekeje cyane biramfasha biramfasha cyane kuko iteka ndaryama nkumva ndaruhutse neza mu mirimo yanjye ya buri munsi nkumva mfite imbaraga numva guwe neza cyane oya ahubwo birangira ingaruka iyo nshyizemo umwanya sinkore sport bituma ngira ingaruka nkumva ndananiwe nkumva mfite amavunane ariko mu busanzwe nta kintwara numva ari ibintu binshimishije cyane sport nzi umumaro wayo ko ari nziza mu buzima busanzwe noneho ku mugore utwite nzi ko bifasha byinshi inama ya mbere nabagira ni ukukunda sport tutarindiriye ko baduhamagara cyangwa baduha message tubona iyo message natwe ubwacu tukayikorera twatuvuye mu kazi twaba turi mu rugo tugafata iminota mike ya hagati ya 40 na 30 tugakora urugendo rw'amaguru ariko tukirinda gukora za sport n'ubundi zishobora gutuma twagira ibindi bibazo ku mwana dutwite umwana uri mu nda ubusanzwe hari amezi ageramo akaba agomba gukora muvoma izo muvoma z'umwana n'umwana nawe iyo sport tuba twakoze nazo zigenda neza ikindi ku mubyeyi nuko mu gihe kiri buze wenda umuntu akajya mu mezi yo kubyara kubyara kwacu birihuta kandi bikagenda neza ntihazemo andi ma complication igikorwa cyagenze neza twakoze urugendo rutari rurerure cyane kandi rutari na rugufi iyi siporo muri rusange yagenze neza kuko gukora siporo uri umugore utwite ni ibintu bifasha umubiri yaba umubiri w'umudamu yaba n'umwana nkuko twabyize hano akaba ari igikorwa cyiza twishimiye siporo y'iminota 30 nta kintu iguhungabanyaho ukumva wenda urananiwe nta wundi munaniro gutera umunaniro byo ni ibisanzwe ariko iyo umuntu yayitangiye ugeramo hagati ukamenyera igikorwa rero iki gikorwa akaba ari na cyiza kuko n'iminsi isanzwe ubundi umuntu yagakwiye kujya akora siporo nk'uko babitwigishije bityo rero akaba ari byiza twishime